Inshuti za BCBC Bahire Cyubahiro, turabasuhuje kandi twishimiye kongera kubonana namwe abakunda ibiganiro Ruvantima. Turizera ko ibiganiro byacu byabanejeje uyu mwaka wose, umwaka turangije, kandi turizera ko bizakomeza kubanezeza mu mwaka utaha ndetse no mu bihe byose biri imbere. Twabagejejeho indirimbo nziza mu kiganiro cy'akakera cyane ka vuba ka gisirikare. Abantu benshi bakomeje gutekereza ko izi ndirimbo zacuranzwe na Bikindi Simoni dushobora kuba twarazishyizeho kugira ngo duhanganishe abantu basanzwe n'ubundi batumvikana. Ntabwo ari cyo twari tugamije. Icyo tugamije ni ukwerekana amateka, icyo twita akakera, kugira ngo abataramenye ingabo z'igihugu za kera bajye bazishakira kuri interineti cyangwa se kuri YouTube, babone izo ngabo mu mashusho yazo uko zasaga. Nta rundi rwango rero rurimo, ntabwo ari ukurata yuko umuntu yarata imbaraga ze, undi nawe akarata ize. Iyo ni ingeso mbi usanga mu Banyarwanda. Icyo tugamije ni ukubereka amashusho ya kera, tukabereka mu kiganiro nanone cy'akakera ka vuba ka giperezida, aho twaberetse amashusho y'umukuru w'igihugu wo mu gihe cyo hambere witwaga Yuvenali Habyarimana. Mu bindi biganiro nanone twagiye tubagezaho harimo imigani nk'umugani wa Nyamugenda n'impyisi n'ikiboga na Mibirizi. Turizeza ko nawe yabanejereje. Hari n'utundi tuvidewo twinshi twagiye tubageraho, twishimira ko kandi twabanejeje natwo. Mu by'ukuri gukora za videwo, n'iyo videwo imara umunota umwe cyangwa ibiri, ntabwo ari ibintu byoroshye, bidufata amasaha menshi kandi tuba dufite n'akandi kazi ko gukora. Turabasabye ko mwajya mwihangana igihe tutabonetse. Turabizi ko dufite abakunzi benshi batari bake batangiye kumenya ino televiziyo yacu Ruvantima. Hari n'abategereje kandi ko tubabwira ibyerekeranye n'ururimi rwacu Ruvantima. Ntabwo ari ururimi rworoshye kugira ngo tubashe kurutegura, ariko ibyo tuzajya tubona tuzajya tubibagezaho mu minsi iri imbere. Murakoze cyane, murakoze kandi mugire ibihe byiza, murakarama.